yego nabashije kuvugana na kisha sejo hashize twaravuganye ndi ndikubasaba ibisobanuro ku byo bavuga byabaye iwabo ariko bambwiye ko kuri uwo munsi banagerageje kukugurizamo kudeta yari yageragejwe kandi igishimishije muri byo ni uko banambwiye ko abagerageje iyo kudeta batawe muri yombi bamwe bamwe barafashwe abandi byagaragaye ko ari abakomotse mu bindi bihugu hirya no hino hatandukanye hirya no hino ari abaturutse mu bihugu hirya no hino ku isi nanizere ko bari gukora icukumbura ryihariye kandi turanemeranya kandi bishimishije ko iyo kudeta bagerageje itaciyemo ibyo kandi nabyo bikaba bishingiye ku mpamvu zitandukanye ubundi mu bihugu bya sadeke ntabwo dushimishwa no kumva habaye kudeta kuko kudeta mu buryo ubwo aribwo bwose ntabwo tuyemera twebwe twemera ko impinduka izo arizo zose muri politiki zakorwa zaba aha binyuze mu gasanduku k'itora kuko ariho abaturage bagaragariza ibitekerezo byabo bya demokarasi n'ubwisanzure mu gushyiraho ubuyobozi rero ubashimishijwe no kuba barabashije kugarura ibintu mu buryo kandi ingabo zacu ziri ku ruhande rw'uburasirazuba bwa kongo aho ziri kugerageza kugarura amahoro mu burasirazuba bwa kongo kandi twizera ko bazabigeraho aho batazaba kibasha kugerwaho ingaruka n'ibintu nk'ibyo byose wenyine ni kemerensho yavuze ngo ushingiye ku inshigikiye byuzuye ku inzego za cong na perezida kiseke batsinze igerageza rya kudeta ryakozwe n'abakozi b'abanyamahanga bafite aho bahuriye n'u rwanda ndetse n'inshuti zayo akavuga tubwo bashyike maranga haba nzi ko bashyike na mtn 3 buriya wasanga hari connection iri muri ibi bintu bimwe agashingira ku makuru afite ibindi ariko agahuzahuza akavuga ati ''kameyema abantu bahuriye kuri ku kintu kimwe cyangwa se ku mufasha umwe kuri umwuka umwe uyu mwuka hari igihe yagira ukuntu abahuriza ku kintu runaka'' kisegisize se ukizemeresha abasha kubona yuko rero cyangwa se umuntu uyoboye ishyaka nka ririya abasha no kubona amakuru avuye mu butasi bw'ubufaransa tubyemere muri buri bihugu buri shyaka ryose rijya gukomera akomera riba rifite amakuru ukuntu mu butasi reba rifite access aya ni amahirwe y'imboneka rimwe wari uzi yuko mu rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri tanzaniya akarusho kandi kuri uyu muganga n'uko akwishyuza ari uko wamaze gukira avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose indwara zibasire igitsina gore inzuka zo munda zo mu bwoko bwose indwara zose zibasira uruhu uyu muganga niba uzivura hari abasore n'abagabo batishimye ingano y'igitsina cyabo uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera ubushake bwo gutera kabariro rwose si bagashimisha bo bashakanye uno muganga kandi avura diabete impiko umwijima igifu ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondora abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame ndetse n'ama infegisiyo ku bagore n'abagabo mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri zeu 88 cyangwa se ukaba waca hangaha akamenyetso ko guteranya55 mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi uyu muganga biroroshye cyane kukugiraho yabona ko kugezaho imiti ni mu kanya nk'ako guhumbya ibihe byiza nshuti mudukunda tubahaye ikaze ntitwibavuga neza jhonata apotire morise kabarira mutabazi aposo karibu cyane murakoze ku mikariza myobozi mwiza reka tubwire abadukurikiye ko tugiye kuganira rero kuri kudu twayabaye ku munsi w'ejo aposo ntabwo wabonetse ariko ntabwo turi bugaruke ku byatambutse ko mwarabikurikiye ahubwo turagaruka kuri ejo nagarira n'uwitwa tite gatabaza inda amazi ndetse noneho kandi congo iyikudutse ishobora kuyibona iri kirari kiyizana mu rwanda kugira ngo ibone uko urivuga aravuga ati byaba bimeze nko gushakira inda mu ruhara kuko niko kuruhuza n'u rwanda iyo aba ari ibintu bishoboka gisekeda aba yikwije akabikora ariko kuva atarabikora muya yatarabikora hari uwabikoze yitwa yitwa ndetse ntamubonye yitwa mberec wahoze ari umudepite w'ubwishingizi n'amategeko y'ubufaransa ntabibonye wari wabikoze ariko utazwi utari na verifi kuri twita umukongomani ariko ubwo nyine ni umuporogavumenti w'aho kongo ni ujaride mberec yavuze ngo nshingiye ku byuzuye ku inzego za congo na perezida kisekedi batsinze igerageza rya kudeta ryakozwe n'abakozi b'abanyamahanga bafite aho bahuriye n'u rwanda ndetse n'inshuti zayo mm -hmm. cyakora nta bimenyetso na kimwe yigeze agaragaza kerekana ko ko u rwanda rwaba rufite aho ruhuriye na christian maranga ndetse na bagenzi be ariko reka rwiheri kuri iri jambo rya jealike merensh avuze gusa ndabona nk'umunyamakuru <tweak> wa twitter turi nako umunyamakuru wa bwiza tukoresha inkuru ye yeah. waravuga ngo subwambere yujari ikemerensho yibasira u rwanda kko kuva umwuka mubi hagati ya congo n'u rwanda watangira yakunze kwenyegeza ibirego by'u rwanda yakunze kwenyegeza ibirego bya congo rushinje u rwanda ko ari gurufasha m23 reka duhere kuri uyu jaride kemerensho niba hari ikintu jaride kemerensho muziho watubwira ni ubusanzwe jaride kemerensho nakunda gukurikira ibitekerezo bye kuko azi kuvuga nkaho nahagaritse kumva ibitekerezo bya hanini ari uko mbonye yagiye cyinshasa n'ibyo yahavugiye kuko yarabikoze ajyayo agira uko ashinja u rwanda yagiyeyo ryari ahaciyemo igihe ariko ntabwo kirenze umwaka umwe ndangije nyine ndabireba ndababase iyo umugabo bitebye jali kimerensho ni umuyobozi w'ishyaka ryitwa france insumize ku bantu wenda kugira ngo bamwumve ni nk'uko wavuga ngo ni nk'uko wavuga ngo marirope wundi ni nimero kabiri ya mario Pene cyangwa ni mariro Pene wundi uretse ko ejo rwose ni ejo nabyumvaga cyangwa ejo bundi bari kuvuga yuko makoro cyangwa n'ishyaka rye batagitinya mario Pene n'ishyaka rye risigaye riyobowe na jodani baridara w'imyaka makumyabiri n'icyenda mirongo itatu ahubwo ko bari gutinya Francis Smith rero furansesi n'iryo shyaka ayoboye niwe perezida waryo nubwo ntajya mbona we agurominga sasagisesa mu gihe ririya shyaka ryaba makoro bafite uwo makoro aracyari muto ariko bagurominze uriya gaburiyerata gaburiyerata uba usa n'uhanganye n'uwo jordan badera w'iyitwara samburoma nasiyonari ara eri hari ukuntu hariya babikora noneho hakaba hari umuntu usa naho aho ahedinze ishyaka bino bano bakunda guhamanira perezida fayinanta cyangwa se umuntu usa n'ubumbatiye ideorogi y'iryo shyaka none hariko bakanagira ukuntu areka ubuyobozi hakajyaho umu jene uri hagati y'imyaka makumyabiri n'umunani kuko hariho bagira n'abadepite y'imyaka makumyabiri n'umwe na makumyabiri n'ibiri iyo uzi kuvuga ko hariya kuvuga no kuba uri umuhanga umwanya w'ubudepite uraburyo noneho bakamushyiraho ariko ukumva ibitekerezo nk'ibya jodani baradara n'ibya marie lopene uba ubona aridantike nta n'ahantu bagusanya ndetse n'igihe ajya muri mede bakamubaza ibya mariro lopene kandi ari baradara yanabisubize ukumva hari ukuntu abisubije neza noneho na gaburire atarere iyo bahuriye muri deba ko muri france bakunda kugira deba cyane bavuga ngo vuzetire fasadoradorafitiredogodovotireparitipolitike donkoubwo rero tugarutse kuri jaride nabonye we ataratugaragariza uzamukorera mu nganda kandi warashaje muri icyo kigero cyaba marie lopin bagomba kwigirayo mu matora y'imbere mu myaka itanu icumi bakagomba kuba bafite abantu babo bahagaze mu myanya yabo kandi bamaze igihe babikirimbanira bafata imyanya runaka nka uwo jodani baridara ariko ubu akunda kuba ari umudepite wa furanse ariko muri iniyoropeye nubungubu ari kubyiyamamariza ngarutse rero jaride imerensho ni umuyobozi uri muri verisiyo y'abasaza cyangwa se muri icyo kigero cyaba marie lopene n'untu w'iryo shyaka ryitwa france simize risigaye rimeze nkaho rishaka guhigika rrasambu roma nasiyonali yaba marie lopin naba joadadadadala bakabahereka ku mwanya wa kabiri cyangwa se ku mwanya w'ishyaka ishyaka rero ku butegetsi ritinya donk nherutse kubyumva nyine bavuga bati ni mari lopin wanabivuga bati ntago bakidutinya tiba makuru ntibakidutinya bimeze nkaho ubwo bafite ubwoba ari france simize donk urumva ko atari ishyaka ritoya icyo cyo uwaba uwabagitekereza gutyo yaba mo ikindi ni abantu bafite ibitekerezo rwose by'agatangaza bakunda kwigaragaza nk'intwari za freedom of speech kugeza ku rwego ibyo abandi badakora muri amerika no muri iniyoropiye nibo babikora nk'urugero kuvuga yuko israel ari aba jenoside polisi ikaba ibahamagarira ngo ni antimisitiri bakavuga ngo no ntabwo mwebwe mwatuza kuvuga ibyo dutekereza deni niwe muntu nabonye uyobora ishyaka ntabwo ndabona marie lope azenguruka isi ajya mu bihugu bitandukanye niwe na muntu nabonye ayobora ishyaka ritari ku butegetsi ariko akazenguruka ibihugu bitandukanye by'isi wenda simbwa ko ari byose wenda niba biterwa na bice simbizi sinzi ibyo ajya amashingira ku iki ariko areba ibihugu wenda france ifitemo imfuranse cyangwa se yagizemo imfuranse akabijyamo impamvu ye ntabwo ndayisoma neza ajya muri congo sinigeze numva icyo yashakaga gukora ejo bundi ejo bundi hano Mm, diskur ya trendinze ya osman sonko Yekou. ni igihe jark merensho yari yamusuye nk'umuyobozi wa france esumise wasuye umuyobozi cyangwa se prezida wa france sumise wasuye ya presidaone ya, ya, ya ias amaskonumvaga yibasiyayivuze ya jakmeesh yamwicaye hari nawe yaje kumuferesita nimbora yirebye speech uri ya muntu uhagurutse akaza akamukora muntu cyavuze ngo kandi ubagiye kunyita ngo ngo ndu umwislamiste w'umwe extremiste hari ahantu yabivuze Osman Sonko donc Jacques Mélenchon arahaguruka za mu ijambo hagati nimbora warakabonye yari yicaye ngaho kuko ni ishyaka rya rya suyiri ndishyaka hari nawe yageze aravuga ngo ibi ni bitekerezo ibi bitekerezo bya Sonko nk'umuyobozi wa Pastef donc asa nk'ushaka kubitandukanya nibitekerezo wenda bya prime minister ndetse na guverinoma adakasha kugaragaza ngo ibi ni ishyaka rya suyi shyaka ni ibintu biri kuvugwa n'abaperezida babiri b'amashyaka kuko bari barimo bakubitira amakoro mu gafuka ubwo urumva rero jean kimenyesho ni umuntu ujya mu bihugu akamera nk'uwiyasosiya n'abantu bigize impirimbanyi za furidomu ofu sipici n'abantu bigize impirimbanyi cyangwa se opozisiyo ariko zazindi zinkundura buriya agiye nko muri uganda cyaguranye ntabwo yamuhusha ntabwo wa agiye muri uganda avuga na museveni ukuntu na akora ibintu bye kandi Rwanda akabona rusesabag ntaho yaba arisaba ariko abonye wa muntu yajyaho kuri ingabire bitwara uko namubonye ni wa muntu ushaka wa muntu mu gihugu uvuga ibintu biryana bikuruguturugutwi abantu bose bakavuga bati sigawusigaho niyo nariko mu kwemera kw'iwabo mukwemera kw'iwabo mukonga aje ntabwo yarebye pozisiyo yarebye kongo nka kongo na konfuri irimo n'u rwanda afata sayidi ya kongo ubwo afite impamvu yabikoze gutya kubona inshatsi kubabwira ngo abatazi jaride imerensho kabanutwe dukurikirana ibyo mufaransa kuko ngewe rwose ndi umuntu nkurikira deba zo matora yo mufaransa byahatari kubera ko sinya zibona iwacu hariya rero zirandyohera kuko baravuga kandi se kuko utazi wo na ni amahitamo yacu ariko ku bunda deba zo mufaransa nzigiramo debaya makoro n'amarirope mba mbaka kuyireba akayirangiza debaya erike ze mbaye ngomba kureba nkayirangiza ya jordan badela na gaburila tangomba kuyireba nkayirangiza hari abadepite babadamu nabo babaguruka mba numva ngewe ziranye insipira cyangwa se zirafasha bako kunizerera muri deba nizerera mu kuba umuntu yazamura igitekerezo ukagishwanyaguza mugahanganisha ibitekerezo mbagob na mboni ariko kuko wenda muri afurika bibikibagoye gutekereza ubona bibavunnye ubona bigoye muri afurika gukora politiki unatekereza dore bisaba yuko hari bazashaka abatekereza ukwabo n'abakora politiki ukwabo bakajya bahererekanya cyangwa se ni ukuvuga ko furansi ari sumize ari ishyaka rito jaride kimenyesho ntago ari umuntu muto muri furansi n'ubwo mbona izo ngendo akora birangira zimeze nk'aho zitagize uruhare ubwo akaba yakifata akajya wenda nko muri palestina kubera ko asa n'ubashyigikiye ijana kuri indi reka tujye ku cyo yavuze reka tujya ku cyo yavuze kugerageza kuzuminga pasiporo y'abanyamahanga nabonye ariko ntabwo binkundiye ikinyamakuru c'impapuro rwose ku bijyanye n'iki kubera abantu bafite na sonati y'amerika bagize uruhare muri kiriya kintu kiri kwitwa kudutanya hari puresi konferensi nakurikiye yakozwe n'urukirizi ya maranga yagaragaragaramo abantu yagaragarwamo abasuwisi agenda abahagurutsa ahagurutsa n'abantu bavuye ngo muri vatikani warayibonye harimo harayibonye ariko sinabyizeye cyane kubera ko hari nk'aba mu birigi umuntu ufite guverinoma ikora mu buvugiro ukora nka wawe undi nyine nawe uyifitiye mu bufaransa ntekereza ko uwo Bufaransa yiyansipiye kuri uriya kuko n'igeze numba sipici avuga ati hari ahandi nabibonye ubwo ndavuga ni nihariya buriya wenda nzamenya n'ahandi nimba hari ariko umuntu ukoze kuriya ashobora no gushaka abantu bafite izo nkomoko z'aho hantu kugira ngo bigaragaze Amerika yasabye imbabazi ivuga Amerika yasabye imbabazi ivuga yazisabye kuri urya munsi rugikubita ivuga ngo kinyine yihuse kuzisaba yaravuze ngo turasaba imbabazi cyase hari ukuntu yabikoresheje ntabwo muze gusaba imbabazi nkuko wenda mbyise ariko yakoresha amagambo avuga ngo kuba byagizwemo mu ruhare n'abantu afite nationalite y'abanyamerika ari uriya Christian Malanga afite nationalite y'abanyamerika mm -hmm. ari uh, abacancuro yari yazanye babazungu bafite nation leta z'abanyamerika nibyo ubu nawe nyabwo ni pasiporo iri hano n'ubwo amazina adasomeka ariko ndabona harimo us tunemere ko bajya kwinjira muri kiriya gihugu ngo bakoresheje inayinite siteti ofu amerika bakoresheje izo pasiporo wenda bakabaha purivezo zo kwinjira badasatse cyane ko avuga ati ni abanyamerika ntabwo bari kubafata nk'abakongomani ntibari kubafata nk'abandi bantu usohora rero kuba umuntu wakoze yakudu yari afite pasiporo y'inyamerika ari umuturage w'amerika bakavuga bati rwose mu turabafashe ibishoboka kugira ngo tumenye impamvu ariko nanone bikasa n'ibyakapuye bari kuvuga bati nyamaze seyi ya wasanga ifite mu kuboko seyi ya seyi ikaba ifite ukuboko muri rakudete yageragejwe hari abantu benshi bari kubitekereza kuko yaba ibyunguka nk'iki umuntu werabuze ngo kisekisi kizesa kizi iya amerika ku munsi w'ikubitiro ntinategereza iminsi ibiri ku buryo amerika ariyo yaba umutwe gupanga iriya kudete ko nabonye abantu bose bahindaguye ku mbuga nkoranyambaga baho iriya kudeta ngembo na muyuko kisekedi yabikozemo agakino ariko christian we yumvaga ari mu mukuri nta muntu wakora kudeta atari kumwe n'umugabo w'ingabo niyo mpamvu y'uburundi yeshiwe ni uko prime ibanze kumwemerera yuko aba perezida ikigo cya gisirikare akaboko ka gisirikare kari ahantu izina ryaho rigiye rikunda kumucika mu masaha tan'izijero nibwo barangije inama yabo bemeranyije ariko prime yari yababwate ariko ni perezida ku ikubitiro barangije batewe ntibyaba reka duhitemo uyu reka twemezayo abasohotse basohoka aberetse ko bemeranyije ahita ajya kubwira ababwira kugarika n'abandi ahita ajya no kuri radiyo arayizenguruka bajya gutangariza kudeta kuri radiyo purive kandi bagomba kubitangariza kuri radiyo y'igihugu wakora kudeta atari kumwe n'umugabo w'ingabo urabona ko n'ubwo purime atakira umugabo w'ingabo ariko na kiriya yari umugabo w'ingabo aduhaye imyaka myinshi kudeta ni wowe kubera ko nyine atabyemeraga ntabwo uzambwira ko ciyani akora kudeta umugabo w'ingabo uba atemeranya ese ubundi umaze gufata perezidanse umugabo w'ingabo akazana ibifararo byose akayizenguruka akavuga ati ubwo turakatinga ibiryo n'umuriro byose turebe iyo perezidansi yigumemo bagahita bajya muri minisiteri bakagendera perezidansi bagahita bayobora igihugu wabagirwa ugomba kuba umugabo w'ingabo mu byumba kimwe ubutasi bwa gisirikare n'ubundi butasi mu byumba kimwe ariko ho bigira akamaro mu gihe muri gutegura kugira ngo atazaba atazabaraburiza ariko umugabo w'ingabo we bigira iyo uri kubikora na nyuma yo kubikora umutasi we bigira bigirakamaro kuko arakubererekera bari abagabo binjiye muri gihugu binjiye muri kirya gihugu christiyan Mananga wimonogoje bazi akinjira mu gihugu aciye brazaville akambuka freve congo agahinguka kinshasa nkujya wabo njye mbona yuko kisekedi ari wabiteguye ntekereza yuko kuva na mbere hose ntabwo yarabikoze kirisita y'amaranga yavutse ryarandushe imyaka itatu yavutse inani gatatu kirisita y'amaranga yari umuntu wemera mu mbuto cyane ndetse ari umuntu famiye ze ziri korozina mu mbuto deni mu mbuto avuyeho kirisita Maranga arasimbuka ariruka ahungira muri amerika abona ubwenebwihugu muri bibiri na gatandatu agaruka muri kongo ajya mu gisirikare cya kongo nimba yaragarutsa ateganya kuvuga ati nzahirika ubutegetsi kame banze nibwe igisirikare ngira abo simbona impamvu yavuye muri amerika akaza agakora igisirikare cya kongo arangije bibiri na cumi na rimwe apanga kwiyamamaza tekiniki afurike baramufunga bibiri na cumi na kabiri baramurekura bamurekura ye ayawangira ingata ajya gushinga guverinoma ikorera mu buhungiro kandi igihugu akita za yiri nawe murabuze ngo nabo nde yarenswe uyu ni uko nawe ari we yakoreshaga idarapo ryo ku bwa mumbuto

mbona umuntu nawe guverinoma imwe yatumiye umuzungu bigaragara ya ko atazi journalizme y nayenteresaho ariko gifaransa buryo mu bufaransa kiba kinyerera arimo ko byanditse muri telefone dutrifase ubona ko atari mumunyamakuru o kri fran ariko aoagko uwo muntu yabyandikiwe ahantu we icyo keneye ni image y'umuntu w'umuzungu kandi hari umuzungu wandi kigali wakubiswe umwaye gitano rwose wamukoresha diri zose wa ushaka mu image y'umuzungu ariko ninde wari wasanzwe ninde wari wasanzwe ngenera bikemanze kiretse ni mu mbira ninde wari wasanzwe ngena ketse ketse ni mu mbira profile naketse interview nigeze gukurikira ya Thomas naha imana ari gukoresha interview n'umuzungu nana ndi ndamubona niyo ngiyo cyangwa e, niyo ngiyo ndi kuvuga hari ari umuntu w'umuprofane ari wabo mu bazungu <laughs> bundi bakoresheje kubwira bakoreshee abagina bakoreshwa abaina wakoreshwa no no ausese abagina abazwa n'ababaza n'ababazaa uiyasiumuzie wowe mm. ibyo bintu nabifata nkaho bijya kugira ishusho bakajya muri white hose tukabibona si photoshop ariko uri yawe sinigeze menye profile zaba ari abantu kumwe nawe ngo menye igihagararo cy'ibyo bintu yabaa arimo koyarya avuango niabantu ba vaticani ba, bakubura vaticani cyangwa se barigeze babayo okay. wakeneye so, point yawe ubwo urashaka kuvugak hari abazungu b'inkubiswi bashobora kujya muri cupidinkazwose none se nkabareya yazanye ya we, urabona yarafasha abantu bafite imyitozo ya komando nk'iya n'ibisirizi bafatika cyangwa ni uvuga ngo reka njyane n'aba bo ni abacancro wenda bajya bakubita utuntu twe turi aho ngaho ariko ibyo byumvikanisha ko nawe afite amafaranga kuko mu nkuru ziwe nabonye bavuga ko uriya kilisiyo maranga harya afite umutwe w'ingabo magana abiri na mirongo itanu n'imisaruro ntiwe ubanza ari magana abiri na mirongo itanu na batatu nange nawe ndabikurikira ariko yanabihimba ariko na none izo ngabo yazitereka mu k'igihugu uretse ko nanone ibyo azifite mu mashyamba y'ibihugu bya afurika ntabyumva ari umutwe w'amamirisineri kubaka yawubaka nka kuri ekipurese afite buraka wota ntabyumva iyi si byinshi kandi ikindi nakubwiye yuko iteka amerika ibishaka kugira ngo ibihugu bya afurika iho ibitse umuntu yaguteza bibaye ngombwa iyo utamufite ibibangamire so uriya maranga yari ari muri amerika amerika yari imubitse cyangwa iyo ibikarusesabagina yabika amaranga nimba nta wundi mukungu umanifite yabika umuzana rero kuki ishobora kumuruka mu byo ngiye gusobanurira mu makosa nk'ariye ntabwo yamuzanye n'ikisekedi bamuzanye kabiri christian amaranga azi ko kisekedi amuzanye niho hano yabuze ngo kisekedi yabera ku biseke nshingake ubwenge nubwo ntabwo umubare ukarimo ariko uburyo christian amaranga we yumvaga ibintu biririye ni ibitangaza ni ubuvuga ngo kure nakubwiye ngo umugabo w’ingabo kiritse kiwe we hari hantu yari arimo kiritse kiwe we niyari abiri muri kiriya kintu muri kwita kudeto ariko yari abiri mo nk'umugambanyi nk'umuntu ushaka kumuzana yamara kuhamugeza yari abiri mo nk'umuntu uri kwereka marangatugu ko ibintu ari byo uyu muntu twamuhaze vayowewe turaguha korodoro kurwari uracamo ukabikora kabiri numara kubikora ntabwo turagusaba muri perezida ngo tuzenguke n'ibifarwa aribyo wenda bamukoreye ndukubu we yaje azi ko umugabo w'ingabo ubutasi enera niba ari enera abo bantu nyine ko bari daraposhe ko wenda hari n'abandi bari daraposhe banamubwira yuko araza gutera vitari kamere vitari kamere izi re ubone biba bigaragaza ko byari mu kajorororo k'urukerero ndi kuri furanse venti ka turinda umuntu aravuze ngo vitari kamere ngo ntiyari ari mu rugo ngo perezida we ntibari bazi ntahari umuntu aza gukora donko urumva ko reyaje abo baba utase babwate turakubwiraho perezida ariwe uhita ugenda umukabe saa kumi n'igice z'ijoro ntihari yagiye ubundi yari yazindutse byanga bikunda kamere na kiseke bashobora kuba bari bari ahantu bamwe bari kubikurikirana kuri kuri tweita umugore wa kamere yanditse no kubona izina rye kurigeraho bigiye kungora ariko kuri tweita umugore we yanditse ngo umugabo wanjye yari amaranya iminsi ibiciro by'amarira ari kumbwira ko ari kubona mu nzozi abagizi ba nawe bamutera ashyiraho ifoto yaba ari iy'abagabo arangira aravuga ngo birashoboka ko inzozi ari izi ngizi ahubwo imana ikaba yadusimbukije umugambi mubisha umugabo wanjye namenye ko inzozi aravuga inzozi kurota ndende leve. aravuga ati namenye ko inzozi umugabo wanjye yarose ari ukuri namenye ko inzozi umugabo wanjye yarose azisohoye ankomanga akambwira ati mbumve urugo rwacu rwazengurutswe ati ndebye mu idirishya ntibyose numvishe nabi kuri furanse venti katiriningi ntibyose ko numvishe nkaho yamu ngo yari adahari ngo ahubwo ngo akamuhamagara ubwo nibyo wenda byo kumukomanga numvishe nabi ngo akamubwira ngo urugo rwacu ngo rwazengurutswe ngo umuntu wari hanze y'urugo niwe babwiye uri mu rugo utari uhari nibo babwiye uhari yuko rwazengurutswe ariko niba turave muri contekstion nabi dufashe ibyo kuri tweeter ni babibeshye none weya kamera ashobora kuba ari urugato rurimo rwagoh ibyo kirisita maranga yakoraga nibo bari bamuhaye impapu yabyo sinakubwiye byo kuri israeli ko kira gitero cyotarikizirindwi nge mbara yuko musade ariyo yabapushinze kugikora ikanaba ikanabakorera ku dejoi no noneho ikasa nibaha ikizere cyo gaburiya ibintu byakoreka ariko nanone iyo uri gukora ibyo bintu hari ikintu ugomba kumva ese niyaba ari kumbwira ati ngwino ino sisitemu tuyinangure ahubwo ari gukorera systeme kugira ngo nyishyikirize icyo kintu ni cyo perezida marangagati y'idatekerezo ni uvuga ngo ngenera ko mbona inyange kiseke ari we wa porovotisikudeta uyu muntu wahoraga avugira muri amerika ntacyo aramutwaye ariko nanone yari akeneye aka kantu ku bw'impamvu za politiki kabiri kiseke di arashaka gukora netoyage aseke gukora durayikiriningi netoyage aseke koti iyo ryandiye barijyana muri netoyage aseke guhanagura gukubura agaha kubura iki buri mu umweyo mu hehe muri sisiteme ye hari nk'ikeye kibazo muri sisiteme ye hari abantu bamwe bakorana na efuse abakeka ababona bamunaniza mu byifuzo byabo bose bagomba kubashakira impamvu kandi atabonzwe n'amatungo abo rero bo gukekwa reka tubegereze kuri iyi twita ya merenshi ni hehe nibura twakaba tukaba dushaka reyalite y'ibyo merenshi yavuze kuvuga ko aba banyamahanga bafite aho bahuriye n'u rwanda aha zabo ni inya ni izina ryabo mu kanya nonono no kurisoma bya nkundi urumva mbanje mbanje ku ikivuga ngo byateguwe gute kuki igaragara nkaho ari kudotoye amajwi ni uko nyine gisekirite yayiteguye gutyo undi we baramwizeza bati ni nko kuzirega uwo witoroye inkoko mu giteme kamera nka wa muhungu w'umunyamakuru waje bamubwira ko aje kuba minisitiri yaje buriya ari kurya impungu akumva ko biririye buriya ni minisitiri w'impungu muri politiki ubundi ibyo bintu bibaho umuntu arakubeshyara rwose abantu ariko bajye basimbuka banareba akamagazine mpfunsi gukora kitwa piyejage demiyeri niyo mpamvu biriya muri politiki bibaho ibyo umuntu akubwira byose mwicaranye ntabwo aba akubwiza ukuri uba ugomba kuba ufite rero sosi zawe nazo zikumenyesha ngo ariko uwukina nawe ukamukina cyangwa se ukamenya kutajya mu mikino ye niyo mpamvu ubu barabuze bati dukeneye kugaragaza yuko ariko udutebe ikintu nshyashya igapfuba dukeneye yuko ikorwa n'uriya muntu uri muri amerika cyangwa se bashobora no kumenya kose adafite amafaranga baramusuzugariye ariko wenda hari ibyo ashoboye n'ibyo adashoboye ariko hakaba n'ibyo ashoboye muri uko gutanga amafaranga bashobora kumugurisha amakuru uwitwa bobe menendeze urabizi ko yamwimushinjira yuko yagurishije na igipfunsi ese ko yacecetse bobe menendezerega n'umudamu we ngarwaye ikanzu niwe mu bobe menendeze isi yamwikaragiyeho

waba ubbeshyerwa byabukure ugerageza kutakomeza kwikaraga aho ngaho ngo ubyangize uba ugiye gato ukazagaruka hanyuma we mwaka byibuze ukongera ugahembera ukareba ko umuriro wakaka ariko ugumya aho hafi hari igihe ahubwo n'ibyo batari bagezeho babigeraho cyangwa se ukabafasha kubigeraho ukavuga ijambo rimwe rigahita rikurangiza abanyamahanga bahuriye rero ijambo rimwe mbone gukira nawe wavuga ijambo rimwe rigahita rikurangiza abanyamahanga bahuriye na emu ubu turi nk'uko jaride kemerenshi abivuga kiseke ashobora kumenya yuko seia iri gupanga guha imbaraga uyu cristia malanga ariko nakubwie ngo amerika ishoora kugha imbaraga tio iambaga munsi ati tuzakomeza tuukoreshe nkagahondesho kuri kisekedi igihe cyose azashaka wa kujya mu barusiya n'abashinwa cyane azabona turi kuguha imbaraga byorhe bityo rero sekedi yamenya yuko uwo mugabo bari kugenda basa n'abamuha imbaraga cyangwa se iki yamenya yuko amerika iri kumwe na muventura bakomeje kubwira ko amerika iri kumwe na bya nyabyo noneho akavuga ati rero biragaragara ko muventura niza kunsibagura hari siteji byazageraho n'uyu maranga bakamuha imbaraga nziza nshyashya akagira ibyo andangiza reka mpurofiti rero ntifite izo mbaraga mpurofiti ntaranegeka mpurofiti abajenari bakiye inyuma horane na kiwewe naba ubutasi bamubwira ngo uyino duhiri kumuswa hano arareba amazina bimubwiye arebe mpapu ukuntu bayimuha arebe ukuntu bamwinjije mu gihugu arebe ukuntu bamwinjiranye izi ni intwaro cyangwa se bamubwira ngo iyi ni intwaro tuzaziguhera wageze inaha tuzaguha rwose intwaro z'abakomando bawe bose ushaka n'ibindi nk'ibyo byose noneho uyabireba rero akavuga bintu birateguye ni ibya nyabyo ikindi bakavuga ati kandi agomba kwicwa kugira ngo agatata azajya anabivuga ngo avuge ngo urumva

intekereza yuko rero bashobora kumurinda ari muzima ariko banze kavuga ayo mabanga y'uburyo kongere ibintu byateguwe na kongo ariko kongo ishobora kubitegura kuko iziko na amerika iri gutegura ibyayo noneho kuba yatari reka du porofiti bya amerika batarabitegura aveke ubu seriye twetse umuporopozi bya bamwereka yuko byakoroshywa noneho wenda arahita yihuta bwa seriye ati mwavuga ko muzapanga noneho birorohejwe imana yumvise gusenga wa reka tumanuke twakwanya ati se yasikaza guhurira erega ndagushaka kureba nibura icyo mere avuga mere nsho nyine se ya na kiseke dwa gye kuregusa ibyo bintu kiseke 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 mere nshabasha kubona uko rero cyangwa se umuntu uyoboye shaka nka riri ya no kubona makuru avuye mu tasi bwo France tubyemere muri bibira bihugu buri shaka ryose rijya gukomera akomera riba rifite makuru kuno yakura mu butasi biro rifite access iyo ubibwiye abantu wenda bahana wenda igihugu kimwe nk'ishyaka rimwe ry'ugiye agisesi ku makuru utasi ntabwo babyumva ariko biriya bihugu Donald Trump abona amakuru ya seya na baydeni akayabona ntago umwe wavuga ngo we ngo ntacyamenya rero mbere yaje twemere yuko ashobora kugira ibyo amenya akaba yavuga ati abazungu bashyigikiye bashyigikiye uriya maranga noneho wowe gusa akasa n'ubihuzahujije akavuga ati ubwo bakikiye maranga haba ko bakikiye na emutiyeni tiriri buriya wasanga hari konekishoni iri muri ibi bintu bimwe agashingira ku makuru afite ibindi ariko agahuzahuza akavuga ati ka abantu bahuriye kuri ku kintu kimwe cyangwa se ku mufasha umwe kuri mwuka umwe uyu mwuka hari igihe yagiraho ukuntu abahuriza ku kintu runaka nkuko nakubwiye ngo nimba bosi wa William muruto ari nawe wa nanga niyo mpamvu usanga nyine muvumenti yavukiye muri kenya kuko nyine uwo bosi yabwiye undi ati mfasha muri aka kantu kameze nk'uko ariko ikintu kigaragara ni uko we yabikoze nk'umunyapolitike nk'uko ari ndetse nk'umuntu ukunda gusutona ama opozishoni cyangwa se agasutona abona agomba gusutona kuko muri kintu cyose ni we unabonye ataza gusutona opozishoni ni kuko yagombaga kuza agafata nka nkuriya uriya uriya nindera uriya katolike yavuze yuko yari yatsinze cya katolike nani nani ariko se ko bose nta ntawe freedom of speech ni umuntu uba ukunda kuvuga igihugu igihe ushaka umucicekereje uwo niwe waba ushaka tukana ku musozo hari ibihugu byatanze pole polenya afurika niyatanze polenya senitwayi ubonye itanga pole aho ubundi washakira aya ya sereke ubona ko ari imitwe bakinnye nubwo umuntu wese yabona ko ari imitwe bikinnye ariko noneho ni ahantu bijishiriza nyine maranga ntiwambwa buwaruducitse ni maritefayuro maritefayuro yeza niwe ntiyakizaga agomba gukorana nawe ariko yaje akorana na congo y’u rwanda buriya nawe afite umubare wabyo yabikozemo ariko reka mbigusobanuri muri ubu buryo we ari contire makoro makoro ari purukwa ari aduka kikiki makoro akorana n'urwanda turebye mu bigaragara agahita avuga ati rekuvama korakorana n'u rwanda njye ndi yipozisiyona nk'umuntu urasapotinga kinshasa kuko wenyine yipozisiyona nk'aho ariwe nk'aho ariwe upoza wa mbere wo muri furanse mbese nk'uguha igikamaro pe na tisinzi wowe na likize mwuri mva ntanibwo mbyumva ubundi n'ingemwopoza hano n'ingemuntu ubwira amakuru ngo ibyo murimo nta nubwo turi bubyemere cyangwa se ibi n'ibi ntabwo so rero aho ngaho nk'avuga ngo niyo mpamvu hariya yahageze akagera ariko nk'ahantu Bufaransa butari afurika yefuse ko yayitanze urabona ko no muri no kwa makisari kubera ko makisari akorana na makoro cyane yahise ajya kuri osu manisongo nibwo buryo rero yibonye agomba kujya iteka asutona aba nk'ijwi ry'ishyaka rya ryo mu gihugu nka cyagikomeye ufaransa rigomba guhora ribwira ati sekidengura turi mukure kuko bimufasha kuvuga ngo igisekirite yavuga ati ''ya uruziya watorwa kuyobora furanse kuko uvuga ko turi mukuri'' kandi makuru avuga ko u rwanda ruri mukuri cyangwa se yumva ko u rwanda bakorana mu buryo runaka buriya hariya afite ibyo ari butorere cyangwa abadepite baba bafite ibyo bari butorere muri ini yoropeyene batorera ibisinzikazwa u rwanda muri kwa kubungabunga kwa ku metere batudareruru za makuru cyangwa se ku mu kumuhagarika donko ashobora no kubikora atari uko yabyanirije bindi bindi ahubwo ari uko avuga ngo nkomeshe makoro kuko makoro niwe nopojeje hano nkuko nyine hari aho uzi avuga ati ngewe igihe cyose diri y'ubwongereza iyo bashatse kuyigira mba ngomba kwikwiza kuko nanjye ishyaka rero gukora diri y'ubwongereza ndopozishoni kuri ryo dore ntabwo ry'imbizi naryo na murensho rero ni uwo ngubu ugomba iteka gufata pozishoni imeze nk'aho ikomesha amakoro noneho kuba yahuza huza ibintu muri politiki iyo wamaze kugira ikintu uvuga ngo caka iki ukabona ma nyiriya ushobora gushingiraho ucyapfuye mu butumwa bwa serera mafoza yavuze ati ntishimiye ko kudeta yari igeragejwe icyinshi yavuyemo twebwe nk'ibihugu bya sadeke twanga icyitwa kudeti iyo ariyo yose kubera ko mu myizere yacu twizera ko amatora ubutegetsi bugendera kuri demokarasi buboneka binyuze mu gasanduku k'itora ikitwa baroti bogisi iravuga urwongereza ati rero dushimishijwe n'uko iyi kudeta yaburijwemo kandi ntahumure ingabo za sadeke zoherejwe kujya kugarura amahoro mu burasirazuba bwa kongo zizatekanisha igihugu our troops and east are trying to bring peace to this side of the drc serire mpapuro ingabo zohereje umuburasirazuba bwa congo arumva ko ziri bugarura amahoro kinshasa gute serire muburasirazuba bwa congo arumva ko zigarura na kontekst ziranyuranye ikibujije amahoro kinshasa tugendeye kuri christian si cyo kiyabujije umuburasirazuba bwa congo birahurira he gusa tukiri kwa meyerein urumva meyerein nyine yahuje ibyo guhaha ngo nimba amerika yashyigikiye uriya christian marangagarega ko tuvuge ngo iyo umuntu akora nk'ibyo christian yakoraga byagorana kuvuga yuko amerika itamushyigikiye kandi mubitse ku butaka bwayo nta mpunzi yemerewe gukora politiki iyo bayemerewe gukora politiki menya yuko hari uko kandi nabo bantu bavuye mu bihugu bakajya ngo baza ibindi bintu bitandukanye ariko none uh, gwitabihuza ngo na m 23 ngo twamenya ko arimo bihugu by'amahanga bifitanye niimikoranire hafi ngo ni Rwanda so u rwandaniuguhuzahuza ibintu ariko ikiba kigamijwe kuri we euia kisekedi uh, amubone nk'umuparteneri uh, kisekedi uh -huh. ase uh, uh, nuvuga ati yaba hari icyagakozwe erega muri politiki umuntu ashobora kujya muri ibyo bihugu byose bujabu avuga ngo nkurugira ngo nijya kwiyamamaza nekisitayime cyangwa se ishyaka ryawe nijya kwiyamamaza cyangwa n'ubukandida nzatanga cyangwa se nange ubwanjye akavuga ati nzagaragaza ngo ntubona ko konge ushaka kuducika aya kandi njye nayigarura ngende ayifite mu iposhe si urebe ko senegari ushaka kuducika ngende songe ufite mu iposhe we wari we wari bagiye kuri bya ba makisari batari abademokarate wowe ushyigikira abanyabutugu wowe natwe na mama kuvuga urumva ko we imibare afite niyo ugaragariza ubufaransa ngo na sahere yabacitse buriya nayishyira kugati nkayizana tugakorana uh -huh. ndo nu, nu, niwe mubar afite rero muri politiki umuntu afite umubare nkuwo ntumutegereze uh -huh. mu kuri kwa hatari uh -huh. nio ushoa pro government arimo yatakinga umuntu uri opposition pro opposition pro ibintu ion wpro gitekerezo kije kiri against uh -huh. the government byanga bikunda afata akantu gatoya kakagendera wundi akira bivuga ntago bigombera ko ibintu byose biba birimo ukuri kw'ijana kw'ijana nibyo nishatse nko kuvuga ikindi kuko aba ko nta ofisi yokipa mu gihugu aba ashobora gukora icyo twita politiki ara rapolitisiyene iyo mesajiro ya jaride imenyesha ni ayitako iri gukora politika rapolitisiyene apasore katuwushimire yamurakoze